utagira kivugira aho kumanze ntawe ukumva imfubyi ya Kigali bishinkunda nigikomere mu mutima kuba utagira kivugira aho kumanze ntawe ukumva imfubyi ya Kigali bishinkunda ndavuga nti ngaho ceceka abamfasha bansize inyuma banamfasha itara ritazima kuko ni wowe nyirigira nigikomere mu mutima kuba utagira kivugira aho kumanza ntawe ukumva imfubyi ya Kigali bishinkunda abamfasha bansize inyuma banamfasha itara ritazima kuko ni wowe nyirigira nigikomere mu mutima kuba utagira kivugira aho kumanza ntawe ukumva imfubyi ya Kigali bishinkunda umunsi Madina mumbaza iki? Madina si wo mwana ugira ufite misi ufite aribo. Madina yivanye iwabo mu cyaro. Akuzi turavugana muri telefone. None se wambone umwanya ufuka ko tuganira. Nuso umwanya wari utushaka muri telefone. Kompa na sari ko dusigaye tubayeho muri iyi minsi uragira ngo nkore iki? Tukore iki? No kugeza kuri umunota nturasubije ndi kubaza kuva ninjoro turi mu muri nkubaza kugeza kuri umunota mushaka kunsubiza ndakubaza mu mwana wanjye Madina nta makuru. Umva rero kubwire wa mugabo we. Madina surinja mpeka ngo ndashyira mu mugongo. Madina si umwana mpibere. Madina kwije imyaka y'ubukuri. Afite uburenganzira bwo guhitamo ahantu agomba kuba. Niyo umukobwa wawe rero yaragiye ubwo aho yagiye niho yahisemo. Ibyo bibazo rwose bo bwa mbere n'ubwa nyuma wongera kumva ziriyaje. Ariko ubonye boss anyirukane anyambure ni badge ariko arabeshyira ubusa. Akasusi ari kintu kimwe nshaka kukubaza. Ubundi muri iyi minsi uri kwitwara gute? Ufite ikihe kibazo? Sikusiga bitwara nkaho uri nyir'urugo hano. Ese nkibaza ikibazo kimwe. Ubundi Madina ufashe umwanzuro wo kumwirukana hano gute? Ibyo tumukorera nibihagije. Byo ugiye kumbaza. Urumva se ari ikintu ndi kuvuga? Uragira ngo mvuge iki kindi? Wakumvisha ibyo mvuga cyangwa ukabyihorera? No kumbona wazamuye izosi. Narizamura nkarenza aho usigaye ufata inshingano nkaho wowe uri papa cyangwa uri mama. Ariko nari mushinzwe. Wari umushinzwe se bigeze bakubwira ngo mwirukane hano? Ese nagubona ko hano hari amahoro. Ntabwo mbonaga ko mbangamiye. Wabaye nyiri rwose kuva ryari? Yarambangamiye mfata umwanzuro wo kumusubiza iwabo. Sinzi niba ari niwabo nako gusa yaragiye. Kandi urabona ndatekanye. Komeza utuze tu. Ndumva nta kintu ufite narenzaho. Umutima usigaye. Siko mbona washeze. Kumbona ugeze inshinzi. Ndacyo bikureba nshuti yanjye nugire ngo ngende Menye ko nkuruta. Sinzongera kukubaza Madina. Umunsi Madina mumbaza iki? Madina si wo mwana ugira ufite misi ufite aribo. Madina yivanye iwabo mu cyaro araza azenguruka Kigali kugeza ubwo agera ahangaha. Kugeza ubwo akubona wowe. Urabanza uranamwihakana urabizi. Ariko ndumva muri iyi minsi ari wabaye igikangisho muri urugo. Ntawe ukijya ntawe ukiryama naki Madina umva Madina ibyo ndabihaza. Rero hari ikintu utarabona n'ibintu utarenye. Ariko igihe gishobora kugera ukabyumva cyangwa ukabibona.
gusa ikintu nagusabira ni kimwe. iki kirego ntabwo kigarukira aha, kandi ndamaramaje. Oh, baby waje. Oh sheri, Ambi. uri ute? Niriwe neza baby. Arabiye sheri. Love you too. Akazi kagenze neza. Kagenze neza. Karibu rero. Uri ute wewe? Niriwe neza nanjye nibwo narindi kugera hano. Namahoro. Namahoro. Uko bagenze neza. Nta kibazo pe. Baby. Umva. Ufite surprise. Muri wishi. Madi, meze neza se? Umva rero nkubwira, ubu nari ngiye kujya mu kazi, sibyo? Ariko mbere yuko ngenda hari amabwiriza nshaka ko umenya uzajya ukurikiza muri uru rugo. Turumvikana? Nikunda utase bivuze iki? Ntunza muri isukari. Yewe nago ndi Madina nago. Koroge gace nayikumenaho. Umva sisi urabizi Ntukoragire ikabuye mba. Vuga amaso. Vuga amaso. Umuneze udasanzwe muri iyi minsi. Baby. Surprise. Baby. Surprise. Baby ngufitiye kangona gatoya mu nda. Ubu tugiye kuba abo batatu. Muki? Sibona se? Ukangora usenga Imana iyo usenga yare yose simbizi. Usenge Madina babayeho mu buzima bwiza. Kuko ndemutse mbumubonye ari umurambo. Wacukura imva isi. Iryo ni iterabwoba ntuzankange rwose ibyo nta kintu bimbwiye. Ashobora kuba yaragiye kwikodesheza kabindaya cyangwa se akaba yarashatse umugabo. Ntawe yasezeye ajya kugenda ibyo ntukabimbaze. Nayo byo kuvuga ngo nzacu kuri imvi ebyiri. Uri hejuru n'amategeko se? Unyishe nawe bahita bakwica. Umwihariko uzaba ufite wowe nuko nzagushyingura muzima uko nguko umeze. Nzakumanura muri muzima. Niba uri hejuru y'amategeko uzabigerageze. Icyo nzi cyo nuko nawe wahita umurika. Wagira ngo uvukana na shitani. Niba uri mushiki. Ariko nijye ubwiye ngo ni shitani. Mama. Ariko nijye ubwiye ngo ni shitani. Ndekura. Ariko nijye ubwiye ngo ni shitani. Sindekura. Ariko nijye uvuze ngo ndi shitani. Uri kubona akanya nsa nka Madina. Nikuvuze. Ndekura. Nikuvuze. Ndavuze ngo ndekura. Ndakubashije ngo nikuvuze. Ndekura ni Nikuvuze. Ndekura sisi. Ndekura ni gende. Manzi tsubiriremo ukuntu ndi shitani. Ngwino hano. Egera hano. Egera mbwira. Ndekura ni gende. Nta muntu n'uyu wemerewe gukingura mu gihe ntahari. Yaba inshuti zawe, yaba bano baturanyi. Urabizi bano baturanyi bakunda kuza sinzi ibintu baza gufata hano. Wowe kurikiza ibyo. Nta muntu n'umwe wemerewe. Ariko bari kumbeshyira nta muntu n'umwe. Oya, musare ibyo nkubwiye yewe. Yewe nkubwiye ibintu ugomba gukurikiza, sibyo? Nta muntu n'umwe wemerewe. Kuvuye ko nitwabwiye ndetse igisigaye Kiri konyaga. Gutwiti. Uratwite? Iyo. Twite ki? Kangona gatoya. Muki? Kangona gato baby. Ushaka kunzamura uburakari. Ngakurura. Ariko we nakwicira muri iyi nzu. Reka nigendere. Ngaho reka nigendere. We ragiye agiye iwabo cyangwa ara nomungana. We nakwicira. So. Wanjije. Sindi nshuro wanjye. Sureba. N'ikindi gihe. Ariko Baby urakari bwiki? Socha mu nzu. Jese. Socha mu nzu. Si baby. Natinze gutwita. Socha mu nzu cyava. Yirwa nkubita umwondagura none ndatwite nabyo bikibazo ntawe njya rwose ndeka. Nikuko nsora kubera ntwite. Ese baby wandetse koko wandetse. Urajyana ese. Imitwe yawe ntibayimenye. Aribu ni njyewe wakora ibi bintu. Aribu ni njyewe umenyereye gutya. Oh my god. Na ari basigara niye. Ndapfuye noneho. Yahigaga yahiye ijana. Aribu! Yesu ntabwo yari.
Madina yaramuroze ntabwo bishoboka Aribu Asa te warakwiyemeje kuri uyu musozi neza neza yemeje kuba indaya muzamuka mugashigira nandi kintu mwita kariya wambaye mwachaya w'umugore umusozi warakanda yamenye kuri indaya umva ndavuze gusohoka muri ndavuze gusohoka ndetse kuba amahanga yangu mfungu Daniel n'abaraza baza ngo bamasuku iki numwe wemerewe gufungurira n'ahari bakuganiriza se mu mufatanyakazi ntabwo byemewe icyo kintu kibi sibati kununguri kumbura soka tokanda Anderson Komaro kuko ni kino gucumura Jana nabyo Nani kuko Toka Mana kuko ni kino gucumura ko muganga ngora ibingibi hano ni mu rugo iwanjye ushaka kuhaguma ugomba gukurikiza amabwiriza sibyo ikindi ndi bugushakire telefone igihe nzajya nza ngomba kuguhamagara ukangira urumvikana Komano kuko Ize kuru rubyaro ndatwita umugabo aranyirukanye Anamuze nando roishe n'ibikweta byawe bose agarukira mu rugo barakomenyera umusozi wose ariko manje kuko Ngiri pepera kuko nabyakira usamure sawa rero nta kibazo ibiryo ndakeka ibiryo bihari n'usonze urate sibyo sawa rero ugira akazi keza sawa rakoze niko ariko se imereye kugira ngo nzayikure Dukanda jukunya n'ibiki mana yanjye kubona ibipapuro byo kwa muganga se uracyari hano ntabwo uragenda kira kawanje ntago byarase kira tubona ayo mana ndapfuye we bebe wambabariye kira to mwana muganga wambabariye wambore ko nari mbizi sono ndayaha wambore ko nari mbizi ndavuze ngo sono ndayaha turanye kwibona wambore ko nari mbizi ko agiye kwa muganga Anderson wambabariye byaramenyekanye wambabariye angiri mu somiza amapromesi rero ese kira nawe ufatanyije n'umugabo wanjye abuja umugore ngo wari Nendo memba Mutware mujyane yani yo ndaye ndende muzindi ndaye bene wawe ngo kukaramara ashuze mu mara warakiyemeje n'umuntu ugenda n'umuntu kuri uwo mwuga wahise ntabwo kirato koko uretse kumva aragaramye ntabwo nari kumwe nawe bose amafaranga makuzagamara amafaranga bose makuzagamara yego amafaranga uzagamara ahantu hasuzugura bose umwembaga mwa genda
amafaranga ugaramye mpari ugaramye bari gushyiramo nawe ndi kumwe nawe nyuma bosi dore we janda ubona wagutwenga ngo cyane ana nawe yaro boyo hamagara turebe ana ubwo waje numukuzimu kono rachi nyuma hose genda va mugarama muje nyuma bagabo banyu abamfasha bansisi inyuma banamfasha itara ritazima kuko ni wowe nyirigira n'igikomere mu mutima kwibuka ijambo rya nyuma bana ibigibare gato niko bamera n'ubundi bagiye kugenda bivugisha n'amagambo yanyu iki bro rero hagomba yagukunda kamara giye ukunda cyangwa wakunda ari njye byifuriza twifuriza iterambere ndetse kumwita ndo yifuriza iterambere y'ushaka kandi yagiye mana bro talk be open kigenze bite bro utari kumva iti yagiye mana yagiye umuntu kamanzi ndabikora